Ubwo muri bantu ki? Murashaka kumera mute? Hmm? Murashaka kumera mute mwebwe abayobozi bari hano? Mwasezeye se mugataha, mukigeraho mushaka, mukajya gukora ibyanyu mushaka gukora. Murakora iki muri iyo myanya? N'ubu ngubu, ejo bundi ngo hazaba amatora, mwatangiye gutekereza icyo gihe cy'amatora, nta n'ugikurikirana n'ibyo agezeho n'aho abivanye ashwe. Ahubwo mwasabye mukigira mu byanyu, ko hari benshi bashobora kugira ibyo bakora ahandi ku giti cyabo, akaba ari byo mwigiramo, ukazaba uhura n'ibibazo aho ngaho wagiye. Hmm? Abantu bahora mu bintu nk'ibi buri munsi, buri munsi ku wundi, umunsi ku wundi, icyumweru ku kindi, umwaka ku wundi, gute? Uko mutumva ni iki? Nubwo muhagaze nabwo ntimunyumva, ngira ngo mbashyire hanze muri mucaka mucaka mwirukanke. Mko watu wa aina gani nyinyi? Muri bwoko ki? Muri bantu bwoko ki mwebwe? Hmm? Buri kintu cyose ni intambara, ni ukusunika, buri wese yitekerereza ibye, yikorera ibye. Iby'inshingano mufite muzivemo, ntawe ubaziritse mu buyobozi, ntawe ubaziritse. Murebe ibindi mwigiramo. Hagomba kuba hari abantu hanze wenda bameze nk'amwe, ariko bashaka kugerageza, wenda bo ntibaramenya neza ibibarangaza. Buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi ni intambara, mukavuga mwewe twabisuzumye, twakoze intego. Intego se buri munsi ubwo mutazikoraga ni ryari? Hahindutse iki mugikora intego musinya? Abandi ba minisitiri bari hano ntimwirirwa musinya, murahira, mufata ibendera mukarahira, murarangiza, mwarangiza mukigira mu bindi bitajyanye n'ibyo mwarahiriye. Ushaka biri personal byanyu bibareba ku giti cyanyu, rwose mufite uburenganzira, mubijyemo aho mushaka kujya, ariko ntabwo mwabikorera hano mu buyobozi bw'igihugu ku rwego urwo ari rwo rwose. Ntabwo ibyo biri personal ariho bikorerwa. Mugende mushaka aho mujya hanze, mugende mubikorere iyo, mufite uburenganzira. Ukeneye pasipoti, ushaka viza, nzamufasha, nzabibashakira, mugende. Nuko muzamara no kugerayo aho mujya bakabagarura, bakabahambiriza, bakababwira bati: "Aha si iwanyu." Ngira ngo nibyo muba mutegereje ngo babibutse ko aho mwirukira hariya atari iwanyu. Bangahe bamaze guhambiriza se? Mungekuwa mmechoka kabisa mambo haya. Mukwiye kuba namwe mwarabirambiwe aho bigeze. Ntabwo njye naje hano kubabyinirira, kubabwira neza bimwe mumenyere. Uyu munsi biraba uburyo bumwe cyangwa ubundi. Muraguma hamwe mukore ibyo mukwiriye kuba mukora, mubikore ku buryo mukwiye kuba mukora kandi muzi, cyangwa murebe iyo mujya. Mubivemo, mubivemo. N'uwari ufite umugambi wo kugaruka mu buyobozi, kongera kwiyamamaza, kwitoza mu nzego za local government, muhere ubu mubitekerezeho, urebe niba ugarukamo kujya gukora ibyo ukwiye kuba ukora, cyangwa se. Wishakira indi nzira, ukajya mu bindi byawe bikunejeje kurusha ibyo mukora. Niko bikwiriye, nta kundi. Namwe mwari mukwiye kuba mubirambiwe, ntabwo ari jye gusa ubirambiwe, namwe mukwiye kuba mubirambiwe. Mwicare.